ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jesu Kristo wabipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi cyane cyane abatuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndoge ndagarutse kuri ya business irimo irabera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahitwa muri Arizona abantu benshi cyane bakomeje kubwira bati ese Jesu Kristo wamepangu business bimeze bite ndavuga ni business iracyari mbizi business nziza ariko barongera barambaza bati Jesu Kristo wamepangu kubona license ko bikomeje kubikebazo ndababwira ni kubona license ni ibintu byoroshye cyane ndongeye mbisubiyemo abashaka kubona za license muze kuza kumpamagara kuri nimero ndibuze kuza gusiga hano abashaka gukorerwa suivi ya business muze kuza kumpamagara kuri nimero ndibuze gusiga mahonga ikindi kandi none ugitumye ngora ino video so murabizi neza abantu murimo murafasha n'abantu babaswe n'ibiyo by'abagenge kesa swa alcohol u kesa swa ibindi n'ibindi nyine so muri kamere cyangwa se mu muco gakondo w'aba amerindiye cyangwa se w'abahinde b'abanyamerika babasangwa butaka ba Amerika bakunda gukoresha ibyuma biri muri gakondo yabo so hari igihe ushobora kuba wamuzana mu rugo utarigeze umucekinga niba afite icyo cyuma cyangwa se aho yagiye gutembera niba atazanye icyo cyuma mu nzu akazashwana na mugenzi we bakabagana magingo aya ngaya ndashaka kuza kubereka icyuma cyangwa se umuhoro basanganye umwe mu ba client bo muri sober living runaka ndashaka kuvuga amazina afite umuhoro niyo mpamvu rero mugomba kuba careful buri munsi nkomeje gufata ama video menshi cyane suko wenda nshaka gutera abantu ubwoba hoya business iracyari mbisi business iracyameze neza ariko buri munsi nkomeje kugenda mbabwira ni mugerageze ibishoboka byose business muyikore mu buryo bwiza business muyikore mu buryo buzabafasha kuba anytime polisi ya pulling over ahantu kuri company yawe utazigera ugira ibibazo mushaka ama license ndongeye mugerageze mushaka ama license abatazi uburyo bari mu ma license munyegere ndabere ku buryo mubonamo ama license mu buryo bworoheje so ikintu nshaka kubabwira ni iki ngiki nimukuka umutima ngo business yangiritse ahubwo mukomeze mufokasinge no kuba mwakora ibyiza kugira ngo business ikomeze irambe icyo cyo ni ikintu mbabwira kandi mwumve neza ko ibyo mukora byose mugomba kubikora mu mucyo ama taxi mukayatanga kugira ngo ejo n'ejo bundi IRS tuzabe irimo irabohereza ibiryo ipapuro ry'amafaranga menshi cyane icyo ni ikindi kintu mba ngomba kubabwira abatazi uburyo babikoramo abatazi uburyo bakagombye gukorerwa suivi nababwiye ngo naza kuza kubasigira nimero kugira ngo tuze kuza kubafasha kandi kugira ngo bakomeze bakore business yabo mu buryo bwiza abakeneye aba client abakeneye amazu mwese murabanza mukaduhamagara kugira ngo tubashe kuba twabafasha consultants nongere basubiremo ko atari ubuntu consultants ntabwo ari ubuntu kuko natwe ntabwo twahirirwa ntabwo ahantu twicaye nk'aha ngaha dushobora kuba tuhicaye mu gihe dukorera ubuntu so ubuntu no mu ijuru bwararangiye niyo mpamvu mu ijuru ngo bazabafashe Petero bamushyize ku marembo y'ijuru arimo aragenda abaza abantu amatike yo kwinjira mu ijuru yes karaka blaga rigaciyemo ariko nongere nsubiza abantu nabo bakomezaga kugenda babaza ngo none Jesu Kristo wamepango ngo ko ama license yakomeje kugenda bura kuri bamwe na bamwe bamujye baje gukorerwa inspection ndagira ngo babwire ko abantu barimo baragenda bura ama license mu gihe cya inspection hari ibintu byinshi cyane cyangwa se ibintu mwa muti criteria mwa mutarigeze mwuzuza ibyo byose birasaba ko niba ugiye kujya gusaba inza hantu uba ugomba kureba ba expert business yose isaba ba expert ntabwo uzapfa kuza kwinjira muri bino bintu kubera ko ngo amafaranga arimo arayorwa ngo agire gute utabanje kubaza ba expert ngo bagusobanurire ngo business imira kwa gute akazi gakorwa gute niki nakora kugira ngo nkore ibintu bizima ejo n'ejo bundi ntazigera mbiryozwa hari abantu wenda bamwe na bamwe batangira kugira n'amashyari n'amafitina n'ibiki byose
bavuga ngo gutya na gutya gutya na gutya ariko bihorere bihorere gerageza aho wikorera ibintu byawe mu buryo bwiza nukora ibintu byawe mu buryo bwiza uzanshimira nyuma ubwo abandi bazaba batangiye kugenda bahura n'ibibazo we wicariye aho ngaho kitako urimo arya amafaranga yawe gake gake ibingibi ndabikubwira none ariko hari umunsi muzongera kugenda mukajya mufata zino video zanjye mukongera mukazisubiramo mukibuka amagambo nababwiye abandi bantu mwese mutuye mu yandi mastate mutuye hehe mushaka kuza gukora no business ndagira ngo mbabwire ngo ni business nziza ni business ifunguye kuri buri muntu wari wese uri open minded so umuntu wese ushaka kuza gukora no business so ba living nibaze bakore business mbona amafaranga ariko mugerageze mwongere mwibuka igihugu murimo murakoreramo nikijya kibagirwa so no kuvuga ngo mugerageze ibishoboka byose mukore business yanyu mu buryo bwemewe n'amategeko ibyo kwiyaranja no kugira gute muri Amerika nta aranje mazibaho habaho gukorera mu mucyo ibya arrangement nibibaho icyo kintu mugende mugishyire mu mitwe yanyu mugende mubane nacyo mumenye ko muri Amerika nta arrangement ibaho ibyo kuvuga ngo wagiye ngo umuntu ngarakubwira ngo uzagira gutya na gutya no ntago bibaho iyo baje kugukorera inspection iyo baje gukoditinga bakoditinga wowe wenyine wo ngo wakubwiye ngo wakwaranja ngo wagira gutya no kuko muri Amerika nta ruswa ushobora gutanga niho mu Rwanda nta ushobora gutanga ruswa so ugerageze ibishoboka byose ukore business yawe mu buryo bwemewe n'amategeko kugira ngo ejo n'ejo bundi ntazajya kumva numva ngo hari umuntu wagiye kuri banki ngo amafaranga barayamwima kandi kubera ko wabamaze kugira gute kuyagufungira bakanakubuza no kuba wakwambuka umupaka niko bimeze ino business yo kuba harimo ubuzima bw'abantu hari abantu bazajya bafungirwa bamburwa ibyangombwa abana badipotinga cyangwa se wenda babafungira imipaka n'ubundi n'abandi bafungwe niko bimeze so muba mugomba kugerageza ibishoboka byose mugakorera mu mucyo mugakora mu buryo leta ishaka ndetse mukanakora mushaka ibyangombwa so abantu benshi bakomeje kugenda bambaza ngo Jesu izo mpamvu ko hari abantu tuzi barimo barakora nta byangombwa yewe kuri yewe ku bwanjye icyo numva ni uko wamaze nko kuza tukareba uko gahunda zimeze njyewe nshobora kuba nakurekomanda gutangira ibyangombwa ukazabibona wamaze gutangira n'abandi bose barimo barabikora simvuze ngo si itegeko ntanze ngo ubikore gutyo ariko ndi kuvuga ngo n'abandi bose byagiye bagiye babikora so nibahana bazahana muri rusange nta kibazo ariko mugerageze mushaka ibyangombwa mwokabyarana mugerageze mushaka ibyangombwa harimo utundi duturike nyine turimo mukuntu nashaka kuvugira ahangaha ariko nyine mugerageze mushaka ibyangombwa ndabizi neza ko kubibona atari ibintu byoroshye ariko mugerageze ibishoboka byose mubone ibyangombwa iki ni ikintu nkomeje kugenda ngaruka iki ni ikintu nkomeza kugenda mbwira abantu kuko ino business iri mu buzima bw'abantu kandi abantu bakenewe cyane n'igihugu cya Amerika so ntago bazabemerera ko mubakiniramo akarasisi cyangwa se mubakiniramo turenzo nkuko muri muragenda mubikora muri no minsi hari abantu barimo barangiza ino business aho kugira ngo bafashe abantu kuva ku biyobyabwenge ahubwo bakabareka bakaza kwinywera ibiyobyabwenge ngo nibwo batabasakurize nibwo batabateza ibibazo mugerageze mube careful mugerageze ibishoboka byose mube careful icyo gusa nicyo kingira nshaka kubibwira ariko nanone nongera kubabwira ndaje mbere ku muhoro wagaragaye mu nzu imwe so mugerageze ibishoboka byose abantu mwese mukora sober living company mukora ama inspection mukore investigation mu mazu yanyu murebe niba nta bantu barimo bafite les objets tranche ibyuma inzembe imiheto amacumu mugerageze ibishoboka byose murebe niba ibyo bikoresho bitarimo mubifate mubibambure abo bantu mubana nabo nanabyanga mu mureka agende umuntu wanga ko icyo cyuma cyangwa se ibyo bikoresho bigakondo yanga kubita mu mureka uragende niko bimeze so mugerageze murye make meza ariko kandi anafututse yes yeah iyingiyi ni kasuku media tv ni wa mungu wanyu jesu kizo wamipanga icyogere mu nkuba mwe mukore subscribe cyangwa mururire